mu gitambo cyaje gifashwe n'imifatangwe. Ndashaka kukubwira mu gitambo, haleluya, ndajya nkubwire ngo niwe Yesu Kristo, amina, haleluya, wemeye niwe Yesu Kristo wo mu isezerano rya kera, mu isezerano rishya yaje ajya ku musaraba, ariko muri kiriya gihe yaje mu nama. Imana mu ijuru yongere kurengere, Imana mu ijuru iguhe kwizera, iguhe kwizera, iguhe kwizera, kandi ikwambika mu kwizera, kwizera guhindura kandi kwizera kurema. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe. Amazina n'imigisha Emmanuel. Nk'uko bisanzwe tugana ku ijambo ry'Imana. Nongeye kuza kuri uyu munsi nanone kugira ngo tugane ku ijambo ry'Imana. Ariko nanone mbanze kuramutsa, mane gusuhuza abantu bari mu gihugu cy'u Rwanda, ibihugu bituranye natwe, ibihugu bituranye n'u Rwanda, abari muri Afrika bose muri rusange, abari muri Amerika, abari impande zose zitandukanye, turabasuhuje. Amahoro y'Imana abane namwe. Rero uyu munsi nifuje ko tugana ku ijambo bita kwizera. Kwizera, ijambo Imana yashyize ku mutima kuri uyu munsi nuko twagana ku ijambo bita kwizera. Kwizera kurema, kwizera guhindura, kwizera gutsindishiriza umuntu. Abakristo muri iyi minsi ikintu dusigaye tubura no kwizera, kandi kwizera konyine kujya kubasha guhindura cyase kukarema ibitariho bigahinduka ibiriho. Reka tubanze dusenga Imana nkuko bisanzwe. Turagushimye kuri Imana ikomeye, turagushimye kuri Imana ihambaye, Imana y'ubutware n'ubushobozi, Imana yo y'icyubahiro, Imana yo kwiringirwa, kandi Imana yo gupfukamirwa. Turakwinginze kandi turakwemereye muri kano kanya, reka ubwiza bwawe buganze, reka icyubahiro cyawe kiganze, reka gukomera kwawe n'ubutware bwawe buganze hano hantu. Reka Mwuka wera atembere muri data kiso muri iri jambo ryawe, uburi bwaryumve yongere ahemburwe, yongere yumve data ashutswemo amazi, yongere yumve ageze kwiriba ridudubiza data, yongere yumve data Kristo, yongeye kumanukirwa n'umucyo wawe mu izina rya Yesu akoze Nazareti, amen. Nkuko nabibabwiye, ndashaka ko tuganira ku ijambo bita kwizera. Kwizera guhindura, kwizera kurema, kwizera gufite intego. Hari abantu nk'ababiri nshaka kubabwiraho bagize kwizera. Uwa mbere ni Aburahamu. Aburahamu yari afite kwizera kudasanzwe, ndetse n'undi wagize kwizera ni umuntu bita Dawidi. Aho hantu hose turaza kuhaganira, tuganire kuri bano bantu. Icyo nshaka kuvugira kwizera, iyo ufite kwizera ibintu byose bijya bigenda neza. Kwizera kujya kubasha kurema, kwizera kujya kubasha gukiza uburwayi, kwizera kujya kubasha kuvana umuntu ku gisasiro agatambuka ataraherukaga kugenda. Mbega kwizera kujya kuduhesha byinshi twari dukeneye. Ukizera Imana wakurikiye yuko iri bwabikore, ukayiringira, ukayizera, Imana ikakubera umurengezi. Haleluya. Reka tuganire kuri uyu mugabo bita Aburahamu. Turasoma mu gitabo cy'Itangiriro ibice 22, umurongo waho turahera ku murongo waho wa mbere. Titira amagambo y'amagambo, Imana igerageza Aburahamu imutegeka kuyiha Isaka, cyazi mutegeka kwitambira Isaka. Wibuke neza, uyu n'umwana babonye mu busaza bwabo, n'umwana babonye bari bakeneye. N'umwana marayika yagendereye akamuvuga hakiri mu nda. Mbega n'umwana muri make ni wa mwana uza ageze mu gihe cyo gukumburwa. N'umwana bari babonye bamaze gusaza, bamaze gusa nkaho bataye ibyiringiro cy'uko bazabya. Kuko Sara, wibuke neza ngo abamarayika bamugenderera bakamubwira ati igihe nk'iki uzaba utwite kandi uzabyara umwana. Isaka ndako Isara we yabifashe nkaho ari bya bindi by'iki gihe. Arabwira ati aha mujye mutahe umutima, arabwira ati mujye mutahe, ndashaje, dore sinyejya no mu mihango ya gikobwa, nabyarane nshaje. Ariko nukuvuga ngo iyaza kugira kwizera, iyaza kumenya ko Imana igibasha gukorana nyuma ya zeri, Imana igibasha gukora, ntago yakaba yatekereje kura mu mutima. Ariko Aburahamu wiwe yari afite kwizera yuko iki Imana yamusezeranyije, yuko iki Imana yamuvuzeho kizasona, ndetse n'umwana izamumuha. Rero amaze kuvuka uyu mwana,
ndavuga Isaka amaze kuvuka, Imana imutegeka cyangwa se imugerageza kugira ngo irebe urukundo ayikunda, imugerageza kugira ngo arebe kwizera kwa Aburahamu ko kungana. Haleluya. Ni ukuvuga ngo amaze kubona uwo mwana, amaze kubyara, bashima Imana yuko Imana yabahaye umwana, ariko kandi nanone amaze gukura, Imana imutegeka kujya gutamba uwo mwana. Muri make ni nk'ikigeragezo, ni nko kugerageza Imana yarisize imbere yiwe. Reka dusome titira amagambo, iravuga ngo Imana igerageza Aburahamu imutegeka kuyitambira Isaka. Ni mu Itangiriro turi ibice 22. Kadusome mu izina rya Yesu, duhere ku murongo wa mbere. Hanyuma y'ivyo Imana igerageza Aburahamu, iramuhamagara iti Aburahamu, aritaba ati karame. Iramubwira iti jyana umwana wawe w'ikinege ukunda Isaka, ujye mu gihugu cy'Imoriya, umutambireyo ku musozi ndi bukubwire, abe igitambo cyoswa. Aburahamu azinduka kare kare, ashyira amatandiko ku ndogobe ye, ajyana n'abagaragu be babiri na Isaka umwana we yasa inkwi zo kosa igitambo. Arahaguruka ajya ahantu Imana yamubwiye. Ku munsi wa gatatu Aburahamu arambura amaso yitegereza aho hantu hari kure. Aburahamu abwira abo bagaragu be ati musigarane hano indogobe, nge n'uyu muhungu tujye hirya hariya gusenga tubagarukeho. Aburahamu yenda za nkwi zo kosa igitambo, azikorera Isaka umuhungu we, ajyana n'umuriro n'umushyo, bombi barajyana. Isaka ahamagara se Aburahamu ati data. Aramwitaba ati ndakwitabye mwana wanjye. Aramubaza ati dore umuriro n'inkwi ngibi, ariko umwana w'intama urihe w'igitambo cyoswa? Aburahamu aramusubiza ati mwana wanjye, Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyo koswa. Nuko bombi barajyana. Amen. Haleluya. Wumve kwizera ngo umwana ngo cyase Isaka baza se cyase Aburahamu, aramubaza ati mbese kwinkwi n'umuriro bihari, byose tukaba tubifite, mbese umwana w'intama wari hehe? Aburahamu kwizera yari afite, aravuga ati mwana wanjye humura, Imana iraza kwirongera igitambo. Ndagira ngo tuganire cyasuze kumbwira utekereza ukuntu Aburahamu yari kugenda akabwira Sara ati umwana wawe namutambye. Wumve umwana yakundaga, umwana w'ikinege, yewe yari umwana umwe rukumbi, ukuntu yari kugenda akavuga akabwira Sara ati namutambye. Mbega byari ibintu bitumvikana, byari ibintu atari kugenda avuga, ariko kuko yarazi ukuntu Imana ikora, arangije agira kwizera, aravuga ati Imana yabashije kumuma, yacisha no mu zindi nzira, umwana ngongera ngagira gute, ngongera nkamubona. Ngo nuko Imana avuga ati genda ngo ujye ku musozi nzakwereka, ngo ujye gutambira Imana igitambo cyangwa ujye kunambira igitambo cyoswa. Aburahamu adashidikanyije afata umwana wiwe, afata n'inkwi, afata n'icyuma, afata n'umuriro, ngo arazamuka ajya ku musozi bita Moriya, ajya gutambira igitambo. Haleluya. kuko Imana yayimubwiye, yari afite kwizera kudasanzwe, yari afite kwizera yuko Imana yabikoze, ikamuha umwana ashaje, itamumwambura, itamuteza amarira. Mucyo nshaka kukubwira ahantu, ndashaka kugira ngo humura, Imana yacu ntago igiteza amarira, Imana yacu ntago igiteza agahinda, Imana yacu ntago igiteza gusuhuza umutima, ntago igihemuka, yitwa inahemuka, ni igihemuka. Haleluya. Iyiza kubihemuka yari kureka Aburahamu. Ndakeka ko Aburahamu nawe atari kwirirwa amana kuri musozi, kuko nawe byari kurangira wenda asigayo cyangwa apfiriyeyo, kuko agahinda yari kumanukana, kuko yari gutekereza, agatekereza ukuntu azabwira
Sara akamubwira ati namutambye, byari kuba ari ibintu bikomeye, ariko agira kwizera. Uko kwizera niko nje kukubwira, uko kwizera udashidikanya rwose. Haleluya. ngo nuko ati zamuka umusozi, ugende ku musozi bita Moriya, uzajya kugunambirayo umwana we w'umuhungu uwo nguwo ukunda. Haleluya. Isaka nawe bamukorera inkwi, bamaze kumukorera inkwi ngo bageze mu nzira, umwana abaza se ati ko inkwi zihari, ku icyuma nacyo nyibona, umuriro nawe nkaba nkufite. Kandi umwana amaze guca ubwenge, amaze kumenya igitambo icyo ari cyo, muri umutima uramukomanze yuko ari we bagiye kujya gute, uko bagiye gutamba. Ni nkuko akavuga ati papa ugiye kunyica. Ndakeka yaza ko ari umwana wo muri iki gihe yari kwiruka, amaguru akayemaza umusozi. Ariko uyu mwana we yari yarakuriye mu rugo rw'abantu bizera Imana, azi Imana icyari cyayiringira. Haleluya. Arangije abaza ati pese papa igitambo kiriye. Haleluya. Maze Abrahamu adashidikanyije kwa kwizera nakubwiye, arabwira ati mwana wanjye, Imana irirongera igitambo, Imana irazana umwana w'intama. Ni nkuko yakabwira ati turawusangayo. Haleluya. Umwana bakomeza inzira baragenda, ariko nanone tugarutse inyuma gatoya, utekereza ukuntu Abrahamu ari kubwira bariya bagaragu yari yasize, hagati tugiye gusenga njye n'umwana wanjye, mugume hano n'indogobe, muhagume turaje. Yari kuvuga ko umwana mutaye, cyari kugenda gute? Utekereza iyo bari nkawe, wari kubyitwara muti? Wari kumvira Imana? Wari kugira uko kwizera? Haleluya. Ngo nukarangije ngo bageze kuri uwo musozi, ngo yubake igitambiro, cyase yubakaho bari bwatambire, afata zankwi zisatagwe cyase bashize, arangije ngo azishyiraho ku gicaniro, ngo arangije aboha umuhungu we. Haleluya. Aramuboha umuhungu, ubwo yamaze kumenya ko ari bagiye gutamba, ngo afata icyuma, ngo agiye kumutamba, cyase agiye kukimutera, ngo yumvijwe n'abwira ati have Abrahamu we, nabonye kwizera kwawe, namaze kubona ko ntacyo wanyuma, ngo hindukira urebe hirya gatoya, ngo urebe mu gihuru. Ngo agiye kubona, ngo abone intama, ngo yafashwe mu gihuru hirya aho ngaho. Mina haleluya. Mu gitambo cyaje, ngo gifashwe mu mifatangwe. Mina haleluya. Ngo arangije ngo aragenda afata iyo nama, amaze gufata iyo nama harayizana, ngo abari yatambamo igitambo, arangije ataha n'umwana we. Mina haleluya. Mu gitambo cyaje gifashwe n'imifatangwe. Ndashaka kukubwira mu gitambo, haleluya, mu gitambo cyaje gifashwe mu mifatangwe. Aho ngaho niho twaboneye andi mahirwe, aho ngaho niho twaboneye. Ndashaka kukubwira igitambo, kiriya gitambo cya siriya nama yaje ifashwe mu mifatangwe. Ndajya nkubwire ngo niwe Yesu Kristo. Amina haleluya. Wemeye niwe Yesu Kristo wo mu isezerano rya kera, mu isezerano rishya yaje ajya ku musaraba, ariko muri kiriya gihe yaje mu nama, yemera kuba igitambo, yemera kuba igitambo kwa Isaka, yemera kumubera inkomezi, yemera kumubera igitambo. Aho ngaho muri icyo gitambo niho twaherewe andi mahirwe, niho twaronyeye izindi mbaraga, niho twaronyeye gusubizwa, niho twaronyeye gukizwa, niho twaronyeye agakiza. Haleluya. Muri ayo maraso, amaraso ya Yesu Kristo, amaraso yoza ibyaha. Mu maraso, amaraso. Haleluya. Amina haleluya. Ndiho ndivugira atako kwizera, ndimo ndivugira ku kwizera, kwizera kunesha, kwizera guhindura. Mbese ufite kwizera? Mbese ubanye n'Imana gute mu kwizera? Izera ko Yesu ari umwami wawe. Mbere na mbere banza wizere Kristo, umwimike mu mutima wawe, nurangiza guha umutima wo kumwizera. Uko kwizera gucogora
ntago ariko Yesu akeneye uko kwizera gucogora ye kuba ariko nawe ukeneye kwizera kudacogora, kwizera kudacogora uko niko kuzana ibihamya, kwizera kudacogora. Haleluya. Ndongeye nibutse ngo Yesu agenda hejuru y'amazi, ngo maze Petero nawe aravuga ati nanjye ndashaka kugenda, ariko Petero ntabwo arafite kwizera, ngo arangije aramuhamagara ngo ngwino, ngo ndaragenda, ngo atangiye kugenda, ngo atangira kugira gute, ngo atangira kugenda rohama, ngo atangira kugenda rohama. Uko kwizera gucogora ntago ariko twe dukeneye, uko kwizera gucogora, uko kwizera kudatera imbere, uko kwizera kutagenda ntago ariko dukeneye kwizera kudacogora. Haleluya. Dukeneye kwizera kudacogora. Imana iguhe kwizera kudacogora, Imana iguhe kwizera kukuzuza imbaraga, Imana iguhe kwizera kunesha, Imana iguhe kwizera guhindura. Haleluya. Imana ikuvaneho kwizera gucogora, kwizera gucogora Imana yo mu ijuru kukuvaneho. Imana iguhe kwizera nko kwa Abrahamu, Imana iguhe kwizera gufatika, Imana iguhe kwizera kukuzuza imbaraga, Imana iguhe kwizera kuyitera kuyubaha. Iyo wizeye Imana bigutuma unayubaha. Iyo haleluya, iyo wizeye Imana numa nshaka kuvuga ko kwizera kurema, kwizera guhindura, kwizera uko kwizera gucogora ntago ariko dukeneye kwizera kudacogora, kwizera kurema. Haleluya. N'Imana idahemuka, n'Imana itajyajya, n'Imana itabeshya, kandi n'Imana isubirije igihe. Aburahamu iyo aza kugira kwizera gucogora ntago yakaba yarumviye Imana. Iyo aza kugira kwizera kudashitse ntago yakaba yaragiye kuri musozi Moriya. Haleluya. Ariko kuko yarabonye Imana, yarazi uko byagenze, yarabonye gukomera kwayo, yatumye agira kwizera. Bwana sifiwe. Tugiye gusenga Imana, Imana yo mu ijuru guhindura amateka, Imana yo mu ijuru guhindura ubuzima, Imana yo mu ijuru igagaze ku buzima bwawe, Imana yo mu ijuru yongere kurengere, Imana yo mu ijuru iguhe kwizera, kandi ikwambika mu kwizera guhindura, kandi kwizera kurema. Reka dusenge. Mana turongeye turagushimye, turaguhimbaje, turagushimye kuri Imana ikomeye, turagushimye kuri Imana y'icyubahiro. Mana ongera twambikemo kwizera guhindura, kwizera kudacogora. Mana we dukeneye kwizera kudacogora, uko niko dukeneye kwizera Data, kutwemeza Data tudashidikanya ku ibyo watubwiye bizasohora. Uko kwizera kwawe niko Data tugusabye. Reka wigaragaze kuri buri umwe, reka wigaragaze muri kano kanya. Ubwiza nicyo cyawe biganze, gukomera kwawe biganze, ukuri Imana igira neza. Kandi Data Kristo uturemera imitima mishyashya, imitima yanga icyaha izinuka icyaha, imitima Mana ifite kwizera. Niwigaragaze kandi witamurure mu izina rya Yesu tugoye kare mu buzima bwacu. Urakoze Kristo. Amen. Imana y'amahoro ibaha umugisha.